ubwo rero nge byarangoye kuko mfite abana batatu nageze n'igihe cyo kuburara pe nyine ubuzima bwarahagaze kuko twajya gushaka ni bamwe mu babonaga ibyo kurya ari uko bakoze ubucuruzi bwambukiranya imipaka aho bajyaga gushakishiriza mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo abagandiye n'ibitangazamakuru bya Flash bo mu karere ka Rubavu bavuga ko imipaka yafunzwe mu rwego rwo kwirinda COVID-19 ngo kubona ibyo kurya bo n'imiryango yabo biba bitaboroheye namba nyine ubuzima bwarahagaze kuko twajya gushakishiriza muri Kongo ugakabonamo ngigishoro cyo kugurangura imineke cyangwa amacunga ubuzima rero bwarahagaze ubuzima rero burakakaye cyane kubera ko nge nihereyeho nk'urugero natarasirizaga muri Kongo ni ukuvuga ngo ubu ubuzima bwarahagaze nkanjye cyane kuko ariho nakuraga amaramuko ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bukora uko bushoboye maze bukagoboka aba babonaga ibyo kurya ari uko bakoze ubucuruzi bwambukiranya imipaka Kabanyananuriyete ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'imiryango itari ya leta ishinzwe kurwanya icyorezo cya sida no guteza imbere ubuzima n'uburenganzira bwa muntu avuga ko nk'imiryango ine yishyize hamwe maze ikagoboka aba bagizweho ingaruka n'icyorezo cya corona na virus HDI Strafe Foundation na Imro akaba ari imwe mu miryango igize urwo rugaga tukaba twarifatanyije kugira ngo dushobe kuba twatekereza icyo twakora kugira ngo twunganegaho za leta zashizweho mu buryo bwo kurwanya icyorezo cya coronavirus umushinga wo kugoboka bagizweho ingaruka na COVID-19 ukorera mu turere dutanu mu gihugu hose aho mu karere ka Rubavu abagera kuri 500 bamaze guhabwa ibyo kurya ndetse n'ibikoresho by'isuku mwana nawe Mabre ni umuhuza bikorwa ihorere mu Nyarwanda dutekereza umushinga twatekerezaga kugera ku bantu bagizweho n'ingaruka z'icyorezo cya COVID ahanini usanga bari high risk kuba n'ubundi bari no muri gahunda zindi za HIV aho usanga ari ibyiciro byibasiwe kurusha ibindi ibi rero bikaba byakozwe ku bufatanye n'akarere ka Rubavu ndetse n'uturere tugenda dukoreramo tubitewemo inkunga na Union Européenne iki rero kikaba ari igikorwa dushimira ababidufashijemo bose kandi tunabakangurira tunabashishikariza gukomeza kwirinda icyorezo cya COVID ntabwo dutanga ibiryo gusa dutanga n'inyigisho zijyanye no kwirinda COVID abantu basaga 200,000 bo mu turere dutanu nibo biteganyijwe ko bazahabwa ibyo kurya ndetse n'ibikoresho by'isuku kuri ubu uyu mushinga uhuriweho n'imiryango ine ukaba umaze guha abantu bagera ku 1,680 Umuhoza Honoré Flash TV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda.